Twige Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twige Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID somo menye ku nkunga y'ikigo cy'abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Abanyeshuri bo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza ndabasuhuje. Bahaye ikaze mu isomo ry'uyu munsi kuri radio. Muri kumwe na mwarimu wanyu Rita. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza ndajya mbaha. Muriteguye? Muri abana beza. Reka dutangire. Ese muribuka umwandiko twasomye mu isomo riheruka? Ngaho bwira umuntu muri kumwe umutwe w'umwandiko twize. Cyangwa uvuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu muri kumwe. Murakoze cyane. Umwandiko twasomye ni Isha n'umuhari. None se ninde watwibutse icyo twize mu mwandiko Isha n'umuhari? Ngaho bwira umuntu muri kumwe icyo twize mu mwandiko Isha n'umuhari. Niba uri wenyine ukivuga mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Mu mwandiko Isha n'umuhari twize ko ari bibi gushotora inshuti zacu, kandi ko no mu gihe twacikwa bikatubaho tugomba gusaba imbabazi tukiyunga. Twige Ikinyarwanda. Babyeyi, umwandiko tugiye gusoma muri iki kiganiro uboneka mu gitabo cy'Ikinyarwanda cy'umunyeshuri cyo mu mwaka wa gatatu. Niba umwana ataragitahanye muhira, wagisanga kuri murandasi ku rubuga rwa rebu rwitwa e-learning.rebu.rwa. Niba ubasha kugikuraho, wakireba ukajya ku rupapuro rw'140 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho, ntugire ikibazo. Urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo mu gihe mwitegura. Ndakunda gusoma, mbiha umwanya uhagije. Kandi ukunda gusoma, ufata neza ibitabo. Ababyeyi bamfashe, mwarimu na wamfashe. Mudusomera zidukundisha gusoma, kandi iyo dusoma niko twunguka ubumenyi. Ngaho nimuduhe urubuga rwo gusoma. Abana, uyu munsi tugiye gusoma umwandiko mushya witwa Nazo zigira ibyana. Ku bafite ibitabo byanyu by'Ikinyarwanda, nimurambure ku rupapuro rw'140 kugira ngo tuze kujyana. Kubadafite ibitabo namwe, muze gukurikira uko nsoma kugira ngo bize kubafasha gusubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Nkuko maze kubibabwira, umwandiko dusoma uyu munsi witwa Nazo zigira ibyana. Reka subiremo, Nazo zigira ibyana. Ngaho twese dusubiriremo rimwe, Nazo zigira ibyana. Ni byiza cyane. Ngaho mwese ni murebe iyo shusho iri munsi y'umutwe w'umwandiko wacu. Muri kuhabona iki? Njyewe ndi kuhabona inyamaswa zitandukanye ziri mu ishyamba ziri kumwe n'ibyana byazo. Ndi kuhabona kandi ibyana by'inzoka n'akanyamasyo bimeze nk'ibiri gusohoka mu magi. Abafite ibitabo namwe niko muri kubibona. None se mugendeye ku mutwe w'umwandiko wacu Nazo zigira ibyana, niyo shusho tumaze kuvuga iri mu mwandiko. Muratekereza ko umwandiko wacu uza kuvuga kuki? Bwira umuntu muri kumwe icyo utekereza ko umwandiko wacu uza kuvugaho, cyangwa ukivuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu muri kumwe.
Murakoze cyane. Ntimuze rero kwibagirwa ibyo mwatekereje, kuko turaza kureba niba ko kuko mwabitekereje ariko bimeze mu mwandiko wacu nyuma yo kusoma. Ni njye ubanza gusoma. Mu gihe ndabasoma, hari ibyo nza kwitaho cyane kandi nshaka ko namwe muzajya mwitaho buri gihe yo musoma. Ndajya nsoma buri jambo neza uko ryanditse. Ndajya nkurikiranya neza amagambo agize interuro kugira ngo yumvikane neza. Ndajya kandi soma nihuta, nduhuka aho biri ngombwa ndetse nkoreshe n'amarangamutima bitewe n'ibyo nsomye. Ngaho nimukurikira uko nsoma kugira ngo namwe muze gusoma neza nk'uko nabikoze. Nazo zigira ibyana. Ku isi dutuye, ibinyabuzima muri rusange bigira uko byororoka. Ku bantu n'inyamaswa habaho kuvuka, gukura no gusaza. Nk'uko bimenyerewe, umuntu abyara umwana umwe cyangwa impanga. Inyamaswa nazo zishobora kubyara icyana kimwe cyangwa byinshi. Mu nyamaswa harimo izibyara, izibwagura n'izitera amagi. Inyamaswa z'inyamabere zororoka zibyaye, izindi zikabwagura. Izibyara nk'intare, inzovu, imbogo, isha, imparage n'imvubu zigira ibyana. Naho izibwagura nk'imbwebwe, impyisi, inturo, isatura n'imihari zigira ibibwana. Hari n'izororoka zibanje gutera amagi nk'inzoka, utunyamasyo, ingona n'izindi. Ibiguruka nabyo bitera amagi, ibyana byabyo bikitwa imishwi. Muri rusange, inyamaswa nyinshi zigaragariza urukundo ibyana byazo. Twige Ikinyarwanda. Bana, mwakurikiye uko nasomye, nizere ko buri wese yakurikiye uko nasomye. Reka nongere nsubiremo inshuro ya kabiri. Ku bafite ibitabo, nimureke tugendere hamwe dusoma. Abadafite ibitabo namwe, mukomeze mukurikira uko nsoma, kugira ngo namwe muzajye musoma neza mu gihe mufite ibyo gusoma. Nazo zigira ibyana. Ku isi dutuye, ibinyabuzima muri rusange bigira uko byororoka. Ku bantu n'inyamaswa habaho kuvuka, gukura no gusaza. Nk'uko bimenyerewe, umuntu abyara umwana umwe cyangwa impanga. Inyamaswa nazo zishobora kubyara icyana kimwe cyangwa byinshi. Mu nyamaswa harimo izibyara, izibwagura n'izitera amagi. Inyamaswa z'inyamabere zororoka zibyaye, izindi zikabwagura. Izibyara nk'intare, inzovu, imbogo, isha, imparage n'imvubu zigira ibyana. Naho izibwagura nk'imbwebwe, impyisi, inturo, isatura n'imihari zigira ibibwana. Hari n'izororoka zibanje gutera amagi nk'inzoka, utunyamasyo, ingona n'izindi. Ibiguruka nabyo bitera amagi, ibyana byabyo bikitwa imishwi. Muri rusange, inyamaswa nyinshi zigaragariza urukundo ibyana byazo. Twige Ikinyarwanda. Murakoze gufatanya nanjye gusoma. Muri uyu mwandiko tumaze gusoma rero, harimo amagambo nshaka ko dusobanura kugira ngo bize kudufasha twese kurushaho kumva umwandiko wacu neza. Ijambo rya mbere ni impanga. Reka ndisubiremo, impanga. Ngaho twese turisubiriremo rimwe, impanga. None se bana, muziki impanga bisobanura? Impanga bisobanura abana bavukiye rimwe babyawe n'umubyeyi umwe. Reka ndikoreshe mu nteruro. Beza na Keza ni impanga kuko bavukiye rimwe. Abana, ngaho namwe nimukora interuro irimo ijambo impanga, muyibwire umuntu muri kumwe cyangwa muyivuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu muri kumwe. Murakoze cyane. Ijambo rya kabiri tugiye kwiga ni inyamabere. Reka ndisubiremo, inyamabere.
ngaho twese turisubiriremo rimwe inyamabere. None se muzicyo inyamabere ari cyo? Inyamabere ni inyamaswa zose zigira amabere. Ngaho nimutega amatwi mbaho urugero rw'interuro irimo ijambo inyamabere. Inka, ihene n'intama ni inyamabere kuko zigira amabere. Abana, ngaho namwe nimukora interuro irimo ijambo inyamabere muyibwira umuntu muri kumwe. Niba nta muntu muri kumwe, interuro muyivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Reka nongere mbasomere umwandiko. Uko nsoma, ndashaka ko namwe mukomeza gukurikira kugira ngo muze kubasha gusubiza neza ibibazo nza kubabaza nyuma yo gusoma. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu. Nazo zigira ibyana. Ku isi dutuye ibinyabuzima muri rusange bigira uko byororoka. Ku bantu n'inyamaswa habaho kuvuka, gukura no gusaza. Nk'uko bimenyerewe umuntu abyara umwana umwe cyangwa impanga. Abana, muribuka igisobanuro cy'ijambo impanga? Kwabonye ko impanga ari abana bavukiye rimwe babyawe n'umubyeyi umwe. Ni ukuvuga ko umuntu ashobora kubyarira rimwe abana barenze umwe. Reka dukomeze dusome umwandiko wacu. Inyamaswa nazo zishobora kubyara icyana kimwe cyangwa byinshi. Mu nyamaswa harimo izibyara, izibwagura n'izitera amagi. Inyamaswa z'inyamabere zororoka zibyaye, izindi zikabwagura. Abana, muribuka inyamabere icyo ari cyo? Inyamabere ni inyamaswa zose zifite amabere. Ni ukuvuga ko inyamaswa zigira amabere zororoka zibyaye cyangwa se zikabwagura. Reka dukomeze dusome. Izibyara nk'intare, inzovu, imbogo, isha, imparage, imvubu zigira ibyana. Naho izibwagura nk'imbwebwe, impyisi, inturo, isatura n'imihari zigira ibibwana. Hari izororoka zibanje gutera amagi nk'inzoka, utunyamasyo, ingona n'izindi. Ibiguruka nabyo bitera amagi, ibyana byabyo bikitwa imishwi. Muri rusange inyamaswa nyinshi zigaragariza urukundo ibyana byazo. Na umwandiko dusomye wabashimishije. Ese muribuka ibyo mwari mwatekereje umwandiko uza kuvugaho mbere yuko dutangira gusoma? None se mwasanze ibyo mwari mwatekereje bihura n'ibyo twasomye mu mwandiko? Reka dusubize ibibazo byo kumva umwandiko, turebe niba twumvise neza uko byagenze mu mwandiko wacu. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo, ni ibiki byavuzwe mu mwandiko biranga ibinyabuzima? Reka nkisubiremo, ni ibiki byavuzwe mu mwandiko biranga ibinyabuzima? Niba wibuka igisubizo, ngaho kibwira umuntu muri kumwe. Cyangwa ukivuge mu ijwi riranguruye niba uri wenyine. Murakoze cyane. Ibinyabuzima birangwa no kuvuka, gukura no gusaza.
reka mbabaze ikibazo cya kabiri. Vuga uburyo butatu bwavuzwe inyamaswa zororokamo. Reka nyisubiremo. Vuga uburyo butatu bwavuzwe inyamaswa zororokamo. Ngaho bwira igisubizo umuntu muri kumwe cyangwa ukivuga mu ijwi riranguruye niba uri wenyine. Murakoze cyane. Uburyo inyamaswa zororokamo hari izibyara, izibwagura n'izitera amagi. Ngaho nimutega amatwi imbabazi ikibazo cya gatatu. Vuga uko bita ibyana by'inyamaswa zikurikira. Inzovu, umuhari n'inkware. Reka nkisubiremo. Vuga uko bita ibyana by'inyamaswa zikurikira. Inzovu, umuhari, inkware. Ngaho bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe cyangwa ukivuge mu ijwi riranguruye niba uri wenyine. Murakoze. Inzovu igira ibyana, umuhari ugira ibibwana, naho inkware ikagira imishwi. Murakoze cyane, nimwiha amashyi kuko muri abana beza. Abana, ni iki twize mu mwandiko uyu munsi? Mu mwandiko w'uyu munsi twize mu uko inyamaswa zororoka. Somera ku ishuri ndetse n'iwacu ndasoma. Na byanshimishije cyane uyu munsi gusomera hamwe namwe umwandiko nazo zigira ibyana. Mwabyishimiye namwe. Dutega amatwi umukoro. Uyu mwandiko mukomeze musome kandi musomera abo mubana mu rugo. Mukomeze kandi mukore imyitozo iri ku rupapuro rw'ijana na 141 kugeza ku rupapuro rw'ijana na 142. Niba udafite igitabo cy'Ikinyarwanda, ubwira abo mubana umwandiko twasomye uyu munsi. Mukomeze kandi musome ibindi bitabo by'Ikinyarwanda biraho iwanyu mu rugo. Mu gihe muza gukora umwitozo wo gusoma, mugerageze gusoma amagambo n'interuro neza. Mugerageze kandi kwihuta no kuruhuka aho biri ngombwa. Babyeyi namwe turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Turabashishikariza kuzakurikira andi masomo y'Ikinyarwanda kuri radiyo. Nimumfashe dushimire UNICEF batwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvise muri iki kiganiro. Mwakoze cyane kwigana natwe. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID somo menye. Twige Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro Twige Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID somo menye ku nkunga y'ikigo cy'abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.